Uwo Big Man impamvu muvuzeho rero, na mbere sinari naramuvuzeho, naramwihoreye kubera ko ni puppet, we arakoreshwa, yishyurwa amafaranga, ubufaranga bwa byeri n'akabenzi bomboclaat, warangiza ukaza kumenyera umujene nkanjye wirwanyeho, utarigeze ufashwa, utarigeze ashyigikirwa. Mwese murabizi, communauté nyarwanda murabizi ko narwanyijwe, mwese murabizi aho muri, murabizi ababyeyi, murabizi urubyiruko, murabizi. Ndi mu bantu barwanyijwe mu buryo bugaragara, kugera aho nahuriye mu nama n'uwitwa Sabe, mu nama n'uwitwa Irene, mu nama n'uwitwa Chita. Inama twakoreye kwa Rujugiro igikondo, murabizi, murabizi, murabizi. Telefone tutazifite, murimo kubira icyuya mu nama. Wowe Sabe urabizi, urabizi, nkubwira ubugome bwawe n'ubuhemu bwawe imbere y'abayobozi. Noneho nta nubwo ari ibintu ndimo kuvuga ngo imbere y'abayobozi, imbere y'abayobozi. Wowe urya indimi, wowe Sabe, wowe Irene, murya indimi, murya indimi, murya indimi. Murangije twifotoza amafoto, muranyinginga ngo nyapostinge, ngo kugira ngo abafana banjye babone ko ngo twiyunze. Nyuma y'ibyo bihe, noneho nyuma y'ibyo bihe, ndagira mbwira Abanyarwanda batigeze bamenya kino kintu. Sinzi niba mwibuka beef yigeze kuba hagati yanjye na Irene na Sabe, abagabo ba kwa uploading ibiganiro, aba Big Energy, bari bataritwa aba Big Energy. Bana, sinzi ukuntu bitwaga icyo gihe. Nkabona muri comment batatse, ndavuga ati amaye nka data. Nkavuga ati amaye nka data, nkavuga ati ariko ko mbona inyenzi zataka nabira. Urabona inyenzi, urabona zino nyenzi zo mu nzu, muri iyi nyenzi ntabwo umenya ukuntu yageze mu nzu. Wari ubizi umusa? Inyenzi ntabwo ujya umenya ukuntu yageze mu nzu, gusa uyibona ku rukuta.